uri mu binyamakuru bitandukanye hirya no hino ku isi, ntabwo ari mu Rwanda gusa ahubwo n'imahanga. Ni inkuru yitabwa muri yombi rya Alain Bango Ondimba n'umuhungu we Nordin Valentin Bango wafungiwe ahandi hantu atariho Bongo afungiwe. Ni mu gihe kandi n'umugore we Trivia Bango nawe yatawe muri yombi. Wari uziko abana ba Alain Bango Ondimba ari abametisi? Impamvu Faransa bwarakahise murayizi, bamushyingiye umugore w'icyuki, icyuma giharatura. Uyu ni umufaransa kazi Trivia, umugore wa Alain Bango Ondimba. Mbese ubundi kuki Nordin Valentin Bango yafunzwe ubugambanyi? Akekwaho ni bugambanyi nyabaki? Ngwahe ikaze ngo byose tumenye muri aka kanya. Icyakora bisa n'ibitangaje cyane, uburyo budasanzwe. Wari uzi ko se nyuma guhirika Alain Bango hari ibyabaye ku muryango ndetse n'abegereye Alain Bango? Ndaje mbikubwire byose, batavuga n'umutegetsi muri Gabo nabo hari icyo bakoze. Mwihere ikaze, yego nabikoze. Papi po pepo ndagushuje, nifuriza kandi weekend nziza ugiye gutangira mu mwanya muto. Birukanke tujye muri Gabo umenye ibiriyo. Ndabanza nkubwira umugore wa Alain Bango Ondimba babyaranye na Nordin Bango n'impamvu y'ubugambanyi bwe. Yitwa Trivia Valentin Bango Ondimba, ni umugore wa Alain Bango kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda. Yabaye umugore wa mbere mu gihugu cya Gabo nyuma y'uko umugabo we yarahiriye kuyobora Gabo ku itariki 16 z'ukwezi kwa 2019. Uyu Trivia yavutse ku itariki 11 z'ukwa gatatu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatatu, bivuze ko afite imyaka mirongo itandatu. Avukira i Paris mu Bufaransa. Uyu munsi ni umunyagabo kazi, birumvikana n'umugabo n'umugore wa Alain Bango Ondimba bira muri wa mwaka nakubwiye igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda. Umwana wabo w'imfura yitwa Nordin Bango Valentin. Ababyeyi ba Trivia Bango ni Edouard Valentin na Aimé Bourdier. Nibo babyaye Trivia, yatutse mu Bufaransa. Nordin Bango Valentin, umwana wabo ufite igisekuru mu Bufaransa ndetse no muri Gabo bwaho, we yavutse tariki 9 z'ukwezi kwa gatatu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri, mbara neza 1/2/3, afite imyaka mirongo itatu n'umwe y'amavuko. Basekuru ni Omar Bango ndetse na Edouard de Valentin. Banyirakuru ni Patience de Bani ndetse na Aimé Bourdier. Ababyeyi be ni Alain Bango Ondimba na Trivia Bango Ondimba. Hanyuma se Alain Bango Ondimba akimara gutabwa muri yombi, niki Nordin Valentin yakoze? Nk'uko wabyumvishe mu kanya gashize, usibye kuba igihugu cy'u Bufaransa cyarakoronije igihugu cya Gabo, aya akaba ari amateka Gabo ifitanye n'u Bufaransa, kandi amateka atiyoroheje kubera ko u Bufaransa bugomba kugira ijambo nko mu gihugu bakoronije none uyu munsi akiri ifitemo. Ariko kandi nanone muri Gabo aba Bongo bo na Bufaransa ni pata na rugi, ni nk'umuryango umwe. Bivuge gutya ni nk'abafaransa ari bo bategekaga igihugu cya Gabo. Alain Bango Ondimba, Bufaransa ukimara kumushyingira uyu mukobwa Trivia akiri inkumi nyine, turi kuri munsi yabaye umukecuru, Bufaransa bwese butangira kubona aho buzajya bunyuza ibitekerezo byabo. Byagorana cyane ko wakigira ingegera kwa sobukwe, niyo mpamvu ugomba kugenda uciye bugufi dore ko baba barakubyariye umugore. Ni inkwano zagiye Paris mu Bufaransa, maze Trivia yaje gutuma Bango ajya munsi y'ubutware bwa Bufaransa, maze yemera kubera igikoresha Bufaransa ku buryo bukomeye, n'abamwizeza umutekano ku buryo budasanzwe. Bamukoreye byose bishoboka bamunira ubutegetsi. Alain Bango Ondimba akomeza kuryoherwa no kunyunyuza ubutegetsi bwa Gabo, ntawe umuhagaze hejuru bitewe n'uko aragarikiwe n'ingwe ariyo France. Ariko umunsi wabaye umwe iri baba ararikamya abura amazi yo kuri gata imihoko irakaka, maze bahita muta muri yombi afungirwe mu rugo. Ufaransa nabwo bwakubiswe n'inkuba bibaza ibibaye, hari nyuma gutangaza yuko Alain Bango Ondimba nanone yongeye gutsindira kuyobora igihugu cya Gabo. Nako muri aya magambo biba bitangazwa ko leta ya France yongeye gutsindira kuyobora igihugu cya Gabo binyuze muri Alain Bango Ondimba kumwe n'umugore we, niko benshi babitekereza. Nyamara kimara gutabwa muri yombi, imfura ya Alain Bango Ondimba yari yatekerejwe ko izaba umuperezida asimbura Alain Bango Ondimba, maze igihugu cya Gabo kigakomeza kuyoborwa n'aba Bango ibinyejana by'imyaka werekana ubutegetsi nk'abami. Nibyo byategezwaga muri Gabo yari yatangiye gutegurirwa kuzasimbura se umubyara. Amanama menshi y'ibihanyaswa yitabiraga mu buryo bworoshye,
kandi gahunda zose zase yabaga zirimo nubwo ari umunyemari akaba ari n'umukungu ukora ibikorwa byinshi by'iterambere ndetse afite n'abafatanyabikorwa benshi muri gahunda ze ariko uyu nguyu yari yatangiye kugenda yinjira politiki kugira ngo Ali Bongo Ondimba wari yatangiye kugaragaza imbaraga nkeya mu mubiri umusaza avuga ku butegetsi Ghana Valentin Nordin Bongo azahita aza kumukorera mu ngata akomeza ategeke Gabo Abafaransa bati aho ngo niho dushaka ku ntebe yacu baba Bongo Ali Bongo Ondimba akimara gutabwa muri yombi Valentin batangiye kujya impande y'abasirikari bari bari bateye muri yombi Ali Bongo Ondimba barangajwe imbere na Ngwema bati ni byiza yuko mutwashyikirana cyangwa se mwakemera gushyikirana na tata wanjye Ali Bongo Ondimba mukamubwira ibyifuzo byanyu ibyo mushaka n'ibyo mukeneye aho kujya mukomeze kumufunga ndetse kumurika ku butegetsi bitari byo gusa bikekwa ko atari gusa ari kwituma ayo magambo ahubwo ngo yarafite abari kumujya mu matwi atuka mu Faransa kugira ngo akunde baganiriza abasirikari babace hasi babenye intego yabo n'uburyo babavanamo ibitekerezo bafite maze abasirikari nabo barubiye bamaze kumenya imikorere ya se ndetse n'umuryango w'ababongo bati nundi munsi wa kanawe utazaza kumenyera abagaba bakuru b'ingabo utaza kumenyera abantu baraye mu ishyamba abantu baraye batariye biyorosha umuyaga bakifubika imbeho nundi munsi nuza bamenyere nabwo dukina nawe uracyari peti nuko Valentin Bongo uhita muta muri yombi nawe bamufungira hano Ali Bongo bwatazi wari perezida wa hazaza wa Gabo na warafungwa kimwe n'uwari kuzasimbura n'abafunzwe maze bashyira akadomo ku makaka y'abanyagabo biyemeje kuba nk'abami ku butegetsi Clan Bongo bashyira hasi Abafaransa bahita babura ijambo niko gutangira gusohora amatangazo mbere ko ari bamanze gutuza bazi neza ko Valentin Bongo agiye kubikemura nyuma ko ne bamutaye muri yombi Ufaransa bwarahagurutse buti ntabwo turebera ibi bintu biri kuba muri Gabon ntabwo byoroshye turi gufi bwawe turakurikirana akantu ku kandi bigomba guhinduka amatora yabaye agomba kwemerwa ibyavuye mu matora bigomba kwakirwa nta rwakana nta rwakaniro ruhari n'ubyumva urumva ko abajeneral ari abanyabwenge icyakora Ali Bongo ndetse n'umuryango we bakunze kwigaragaza inshuro nyinshi barimo kurya udufoto abo ni abana n'abuzukuru ba Ali Bongo uwo iruhande rw'iburyo ni Valentin Bongo na Nordin azamuye ingofero aho ngaho kumwe n'umugore we ndetse n'abashiki be n'abandi bose bavukana kwa Bongo bose bamuyoboka kimwe kandi biyumvamo ibintu kimwe nk'uko byagaragajwe nanone n'ibinyamakuru bitandukanye harimo ikinyamakuru BBC masaha yakurikiye guhirika ku butegetsi bwa Ali Bongo muri Gabo benshi mu bantu be bahafi bahise batabwa muri yombi n'ubutegetsi bushya bwa gisirikare ibintu byarihuse cyane wa gatatu mu gitondo kare ubwo televiziyo ya Gabo 24 ikorera mu biro bya perezida wa Gabo yatangazaga amashusho y'abasirikari bavuga ko bahiritse ubutegetsi porogaramu zayo zose zahise zihagarara maze buri segonda agaceyeho iryo tangazo abasirikari bongeye kuboneka bwa kabiri bayobowe na koloneli Erishi Mafumbi babanza gutangaza ko perezida Bongo afungiwe mu rugo ari kumwe n'umuryango we n'abaganga be nyuma batangaza n'abandi bafunzwe muri abo haganjemo rero abo hafi ya Bongo bazwi cyane Libreville nka Young Team niko babafata cyangwa se ikipe ikiri nshyashya y'urubyiruko itangazo ry'abasirikare rivugamo Nordin Bongo Valentin w'imyaka 31 umuhungu wa Ali Bongo wahoze ashinzwe ibikorwa byose biro bya perezida kuva muri 2019 kugeza muri 2021 Nordin Bongo niwe wari ushinzwe ibikorwa byo kwamamaza se mu matora yo muri uyu mwaka ushize muri make ni wari ku ruhembe rw'imbere nk'ushaka gutorwa undi wafunzwe ni Ian Chrislen Ngulu wari wungirije ushinzwe ibikorwa mu biro bya perezida kandi nawe wahoze ashinzwe ibikorwa by'imiro bya Nordin Bongo ubwo yari umukuru w'ibiro bya se undi ni Abdul Hussein umwe mu bajyanama ba Ali Bongo nawe wari mu bafunzwe kimwe na Josie Ella Nkoga umujyanama we wihariye akaba n'umuvugizi wa Bongo undi ni Steven Nzego Diako n'umunyamabanga mukuru w'ishyaka Parti Democratique Gabonais PDG riri ku butegetsi undi ni Sriyake Mvulanjami ukuriye ibiro bya Ali Bongo nabo barabafunze aba bantu barashinjwa kunyereza umutungo munini cyane wa rubanda kwigwizaho imitungo bitemewe iri hanze y'igihugu inyandiko mpimbano guhimba umukono wa perezida ruswa no gucuruza ibiyobyabwenge nk'uko byatangajwe na koloneli Erishi Mafumbi ibyaha bijya gusa neza n'ibyarezwe uwahoze ari umukuru w'ibiro bya perezida Ali Bongo uyu yitwa Brice Le Crochet Alehanga
n'itsinda rye bose bafungiye muri gereza nkuru ya Libreville kuva mwaka uyu na 2021 kwakira. Colonel Mafumbi yibukije ako abo bose bafunze bazabazwa ibyo bakoze imbere y'ubucamanza mu gihe nyacyo. Umugoroba wo kuwa gatatu umukuru w'inteko ishinga amategeko Faustin Bakubi wari kuri uyu mwanya kuva muri 2019 nawe yahise atabwa muri yombi. Ibyo waregwa ntibiratangazwa n'abategetsi bashya. Amashusho yatangajwe ku mbuga nkoranyambaga agaragaza abasirikari barinda perezida hamwe n'abagize gendarmerie bamuta muri yombi imbere y'abasivili bari kubyishimira hafi y'urugo rwe ahitwa Damas muri Libreville urwa mukuru wa Gabo. Mu nama yahuje abasirikari bakuru ba Gabo kuwa gatatu nimugoroba ku biro bya perezida bari bamaze guhirika, General Brice Oligui Nguema niwe bahise bagena nk'umukuru wa komite y'inzibacyuho igihe igiye gutegeka iki gihugu cya Gabo. Uwo munsi nibwo Ali Bongo nawe yagaragaye mu mashusho yakwiriye ku mbuga nkoranyambaga asaba inshuti za Gabo kumutabariza kuko afunze we n'umuryango we. Nyamara ni bya bindi byuhiriye mu nzu atabura pfunda imitwe. Gabo abasirikari bayifite neza ngo mu biganza, ndetse Ali Bongo n'umuryango we bakwiriye guca bugufi bagasaba imbabazi nubwo abasirikari ngo nta mpuhwe bafite. Abaturage ba Gabo basa n'abishimiye cyane ibyabaye. Amabendera ya Gabo bayazamura inshuro nyinshi bati umusaza aragiye tujye kubona amaraso mashya, the new era, ikiragano gishya. Impinduka zikomeye muri Afurika zikomeje kuba imidramatwari idasanzwe, revolution africaine, african revolution, kwamagana umufaransa, kwamagana umunyaburayi ndetse n'umunyamerika, kwigenga kwa Afurika, nibyo biri mu mitwe y'abantu benshi. Ese koko ni ukuri? Ndagushimiye.